Nzajya muri bariya baturanyi birirwa bazerera, bariya uriya mugabo hariya ruguru, kana uriya hariya ruguru uramutse Kalisa yirirwa azerera imihana yose, yaramubonye wagira ntazi yuko korona yateye muri iki gihugu cy'u Rwanda, n'amahanga aravugishwa arahanuza, ariko yirirwa atambagira ahoberana, ariko nkatiye mu rugo. Namukorera inkono ishyushye, yewe namukorera inkono ishyushye, yewe cyokere ntabwo njya nkinira, ahubwo reka ndabe cya kibido k'amazi, azajya ahora agenda yirirwa azerera, narangiza ageza ndebe ka amazi arimo. Bagomba kujya bagera bakabanza bagahita bakaraba, icyo kambanze ndanakaraba, ubwo nanakoze hari igihe haba haje, nzajya nyikaraba neza, hanze mvugute neza gutya, nyuzemo neza, nyice n'icyangwe nyuzeho nyikure, ukabona umuhete ntabwo izantera, ariko kwanjye Kalisa abantu birirwa bazerera nta muntu uzigera nkatira, mbanze nkarabe neza. Niko mama Kazungu, Kazungu azibeshya ajya mu baturanyi gutya azerera. Ese muzana hano na Kazungu, ndangije gukaraba, muzana hano mama Kazungu, ngwino hano we na Kazungu, mbanze nanabibabwire, urumva mutazabona ikintu kije hano cyirukanka cyihuta ngo bya bindi byateye ngo kize ngo uhite nawe ugiye intoki gutya, ugomba kugeza ukabanza atakaraba hariya ku kibido ugahita ukirukana kigataha kikagenda, ataba yambaye agapfukamunwa, nanjye rero hano mu rugo agiye cyokere, urumva ugomba kugikinisha umwana gutya ngo mabigibigi mabenga gutya ukamukinisha, urumva Kazungu, nawe nzagufata wagiye mu baturanyi nzarimeneramo, murumva ngiye kujya ku isoko nkugure akadenesi, nibyaba ngombwa na baro nuyishaka nzayikuzanira, murumva, ariko ujye uhama hano, kandi nubona ikintu kitambaye agapfukamunwa ntuzigere ugisuhuza, sibyo? Ngaha tugende mama mu nzu ajya kuguha icyayi, urumva aduha icyayi twinywere, tugomba kujya duhama hano byakorana za Kigabo kiriyora ni cyokere mba nabuze ahantu ntembere. Reba ko na cyokere mubona nawe musuhuze, amaze iminsi ntamubonaga. Kubanza wariyo ndumva hameze nk'ahantu hari urusaku da. Kwa cyokere. Kazu, ngwino mubwire sha, ngwino hano mubwire. Amakuru. Ni meza Kazu. Cyokere ari hehe? Urashaka telefone? Cyokere. Akira gusuhuza. Birakumwana. Sosa ziryarira. Ariko niwe wasaze. Ubusa wambaye agapfukamunwa. Uyobewe ko kuruna yateye. Uyobewe uraje uhita umuhabarira umwana. None se igira yahubwo. Umwana ndamukunda si metero. Atakazo na. Igirayo. Urugo sinzarucemo se. Azongera gucanzira. Ese ibi ni iki? Jya umugabo yasaze ryari? Byamucanze nk'abanyakigali. Murashyiramo metero. Rata ngwino Murashyiramo metero. Ngwino nyisohoreze. Umugabo yarasaze. Yarasaze umuntu w'umusazi ndabizi. Mu mujyi wa Kigali uri kujya kumvumva ngo handuye abantu 200. Abantu abamaze gupfura baje. Amerika irarira. Uburayi burarira. Wowe amuhobereye umwana. Kashama makazo. Ibyo babitubujije mu masoko ntabwo. Mu masoko. None se no mu bantu nabo birabujije. Shyiramo metero ariko ko agapfukamunwa se simba ngafite nuko ntakambara jewe. Ibintu ushaka kare. Mwambara ngiye guhura n'abayobozi nyine je ntabwo nakambara. Phone yanjye. Izane shaka zo. Ariko umwana wanyu nukuri arankunda pe. Ushyiremo metero kwa mugabo ikintu ushaka wakibona. Kamunkura gafite wanze kukambara. Mbere na mbere tone bankwigisha uko bigenda. Reba hano. Reba hariya aho waturutse. Ikibido ntabwo ari ngiki. Nabonaga mwibagiwe kucyanura je. Isabune ntabwo ari ngiyi. Amazi ntabwo ari ngaya. Bimarikira. Bimariki? Ntabwo isabune uyobewe ko yica mikorobe. Uyobewe ko yica mikorobe sha. Abantu nkamwe. Amasahani uriho ubundi urayakarabiye. Aba yogeje. Umugore aba yabikoze. Yogeshwe iki si isabune? Si ukujya yica imyanda. Si ukujya yica imyanda. Iyo mikorobe ufite rero igomba nawe kwicwa n'isabune. Shyiramo metero ariko ibyo bimenya ko muzima ariko. Na metero igomba kujya. Metero se y'ibiki kandi? Ahasigaye. Umvire mu rugo ntuzongere no kungarukira aha. Ngo wowe umvire aho ugende. Ikindi cya kabiri aho uri bugere inama nakugira. Inama nakugira niba udashaka no gupfa. Ambara ako gapfukamunwa. Ugende wambaye agapfukamunwa. Agapfukamunwa. Kambare neza. Gafunga gutya. Akaraka najya kwiherera umwuka. Ngaho mvira aho rero. Ngaho. Mvira kanyine. None sinzagaruke kubasuhuzara. Ntabwo ntuzagaruka. Ntabwo nkwanze. Ariko ujye uza wubahiriza iki amabwiriza. Ibikoresho nabikoresha isabune ngiyi ikibida amazi ngaya. Ubu kino kintu kijya kumbuza umwuka kuko nyambara. Ibyo ni ibyawe gusa inama ndayikugiriye nk'inshuti yanjye. Ushinga aho taha. Mahoro meza mama. Gisuhuza kiza kinyorera umwana. Ese mama Kazu. Ubundi ubwo mwana we wahise umukarabya. Bagore bubu nabo wajya ntabwo bumva. Ibyo bavuga ko corona yateye buriya kiriya kije hano wasanga kiyimusigiye. Mukarabye fate nicyo cyangwa umukube Kazungu mpora nabikubwira. Mukarabye izo ntoki murareba. Kazungu uzongera kugira umuntu uhobera kuriya kiza kigufata ugihita ukiyama, urumva nushaka kugikubita n'ikintu. Ariko mana yanjye abayobozi bazigisha baruye. Wakwigisha injiji nk'iriya. Reba kiraza kiyorera buriya birwara cyane ibyo biba byararwaye byaraboze buriya no gupfa yahita. Nureba namwe nimwifatira icyemezo nabikubwiye. Uva hano ujya guhaha umunyu agapfukamunwa hano, urumva ugera kuri butike ukaraba winjiramo nta mikorobe. Nutaha nawe ugera utora ikibido kuko imyanda uzaba uzanye ushobora no kuba uyizanye, ukaraba turebe ko jyamo. Mukube neza nicyo cyangwa mukube neza. Munyu gusa nawe mba ndi kumukuba nyine ugomba kumukarabya. Uyu muhanzi naze kubita akavugirizo mukakira tukiranye. Mariya we mwana nakunze amabereye kandi n'amaperetse. None ndi nacishije bugufi. Ati nje gute rero numvishije inama ungiriye pe, numva ni ingirakamaro. Kaze nkambare neza ahubwo wambaye nakwanduza. Sha reka nkambare neza. Icyo kinzanye rero nagira ngo nkarabe hano none umuhanda ndi bucemo ntagira n'umuntu wanza kwanduza. Kuko ibintu mbwiye ni ukuri pe. Yes, amazi aracyarimo. Ibyo bihoraho, ibyo nanjye mba mbishinzwe. Ibyo nanjye mba mbishinzwe. Urakoze cyane rwose. Niko ahubwo iyo aba bantu bose bumvaga nkawe igihugu cyatera imbere. Amafaranga ashorwa kwigisha ni uguhozaho, ariko wigisha uguhozaho. Aba bantu bose babaye nkawe byagenda neza. Uzi inama ungiriye, ubu ngiye kugenda nyibwira buri muntu wese, muri muntu wese. No kwicara rero itonde igira hirya kwicara nabwo ushyiramo intera muri make uguricara muri metero. Kazungu ibi ngibi ndabijyana iwanjye. Ugomba kubitwara iwawe iwanjye n'ubundi kwambara agapfukamunwa ndahumeka. Uri nakambaraga mbonye umuyobozi. Niko bigomba kugenda, niko bigomba kugenda. Kandi ni ukuvuga ngo iyo nkwigishije gutya nawe ujye ukunda ugere hirya wigisha abandi. Ubu nanjye iwanjye ndaje ndahita ngenda nkore yakandagira ukarabe nabonye iyo bakanda gutya akabido kakicurika ugakaraba amara gukaraba gutyo. Ibyo rero nanjye gukora ibyo ni ubushobozi mfite kugukora mu ntoki, ariko nkumva ko niyo korona. Ariko nabonye bagira gutya gutya, ariko burya nabyo ari ibishoboka twabireka nabyo. Ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa pe, ntabwo ari ngombwa. Ubundi byiza wagira guca muraho. Ako se ubundi ibyo ntibihagije? Birahagije, birabaye. Ako se ubundi wa mugani tuba twiyandurira. Ariko rero twakomeje ibyose, sinakubaza icyakuzanye kandi wenda wari ufite ijambo. Kubera uburyo wanyirukankanye rero nari ntanabyibagiwe. Ngaho rero mbwira rero kuri cya kibazo nyine cya ya gahunda ya gira inka. Urayibuka? Ndayizi. Uribuka ko Musonera ari waruherukaga kuyifata, yarayibyaje noneho ubu ni wowe utahiwe. Imana ishimwe. Reka nkubwire, usibye iki cyorezo cyaje ngo ni corona, naho ubundi isi miriruka rwose mu iterambere. Ubu mu minsi mike rwose amatama araba amaze kungana. Gira inka munyarwanda arabyimbaga neza cyane. Oya mugiye kunywa amata noneho kumugaragara. Nanjye se umugore kabishoboye no kwanga. Dore na Kazungu ryanjye yarakeneye ikivugo. Nawe reka nkunda kumureba mu maso buriya. Yagiye gusoroma. Yahise ajya gusoroma. Yagiye gusoroma sha. Nuko nyine. Nta kibazo. Uraza ko umunsi uhuriza buriya. Sawa ntacyo. Perekeza gutya ahantu harimo metero gutya ntacyo. Nukugenda no muri metero. Gutya komeza imbere ntacyo. Metero iyo irimo ari utuntu sawa.